turabasuhuje twizere ko bumeze neza cyane. Reka tubagezeho update zo muri iri joro, aho M23 isohoye itangazo ivuga ko umupaka uhuza Goma ndetse na Rubavu wongerewe amasaha yo gukora. Nta wundi rero, uwo mupaka ni umupaka wa Grande Barriere cyangwa se ukunze kwitwa La Corniche, urajya ufungurwa saa 12 za mu gitondo, ufungwe saa 4 z'ijoro. Ibyo rero bikubiye mu itangazo risohotse nonaha, risohowe na Bahati, umuyobozi w'intara ya Kivu y'Amajyaruguru, aho yavuze ko umupaka wa La Corniche ugomba kujya ufungurwa saa 12 ukageza isaa 4 z'ijoro uhereye uyu munsi, cyangwa se uhereye ku munsi w'ejo. Umupaka wa La Corniche ukazajya ufungura saa 12 kugera isaa 4. Ibyo rero mu by'ukuri uyu mupaka wari usanzwe ufungura saa 12 za mu gitondo ugafungwa saa 12 z'umugoroba. Muri iyi minsi umujyi wa Goma ugenzurwa n'abarwanyi ba M23. Ni mu gihe mbere ho wafungwaga saa 9 z'igicamunsi. Ukongera amasaha rero byatumye urujya n'uruza rwiyongera, ndetse biteza imbere ubuhahirane ku mpande zombi hagati ya Goma ndetse na Rubavu. Ibyo rero ni ibikubiye mu itangazo Bahati amaze gusohora nk'umuyobozi wa Kivu y'Amajyaruguru, akaba yitwa Bahati Musanga Erasto, akaba ari we washyize umukono kuri iri tangazo. Andi makuru ahari rero nuko n'ubundi M23 cyangwa se uyu n'ubundi Bahati, hari bamwe mu bayobozi yashyizeho, aho yashyizeho umuyobozi witwa Sanzamahoro Tinga Vincent, akaba ari guverineri cyangwa se ari we umuyobozi, akaba ari directeur du cabinet du gouverneur de province. Ubwo bishatse kuvuga ko azaba ari we muyobozi uhagarariye cabinet muri guverineri de province, cyangwa se muri province ya Kivu y'Amajyaruguru. Hanyuma kandi hari n'abandi bayobozi nabo bashyizwe mu myanya, aho uyu muyobozi, aho n'ubundi Bahati Musanga Erasto yashyizeho witwa Mr Gafish Semikobe Simon, uzaba ufite inshingano cyangwa se charge de mobilisation et recrutement. Hanyuma ishyiraho na Mr Kanyamuhanda Esieri, nawe uzaba ashinzwe charge de la rehabilitation et des infrastructures. Hanyuma na Mr Habiyaremye Claude, charge de la rehabilitation et des infrastructures adjoint. Hanyuma abangaba rero akaba ari abayobozi mu by'ukuri nabo bashyizweho na n'uyu muyobozi Bahati Musanga Erasto washyizeho Mr Gafishi Semikoe Simon na Mr Kanyamuhanda Esieri, hanyuma na Habiyaremye Claude, akaba ari abayobozi n'ubundi bashyizwe kugira ngo mu by'ukuri bafatanye gukomeza kuyobora iyi ntara ya Kivu y'Amajyaruguru. Nkuko murabyibuka ko mu minsi yashize nabwo hari hagiye hashyirwaho abayobozi bagiye batandukanye, rero bakaba bari kugenda mu by'ukuri bakomeza bashyiraho abandi bayobozi kugira ngo inzego zibe zubakitse mu buryo bwuzuye. Hanyuma kandi indi nkuru hano dufite nuko umuturage witwa Rwabusisi cyangwa se Rwabukwisi Zakari w'imyaka 31 wari utuye mu murenge wa Nzahaha mu karere ka Rusizi, yahitanywe n'isasu ryarashwe n'ingabo za FARDC muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, hanyuma akahasiga ubuzima. Kuri uyu munsi tariki ya Gashyantare nibwo uyu muturage Rwabusisi yarimo ahinga ku nkengero z'umupaka w'u Rwanda na Kongo mu murenge wa Nzahaha, ariko kubera amasasu yarimo avugira hafi yabo ku ruhande rwa Kongo, ava mu mirima arataha ari kumwe n'umugore we. Bagira bati amasasu yaravuze aho yarimo ahinga n'umugore we, maze barahunga, ariko isasu rifata umugabo. Abandi bavuga ko isasu ryahitanye Rwabukwisi ryari rirashwe ku birindiro by'ingabo z'u Rwanda biri hafi aho. Umuyobozi w'akarere ka Rusizi wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu Alfred Habimana yagize ati isasu ryarasiwe muri Kongo ryamusanze mu Rwanda yitura hasi, abamusanze aryamye bamujyanye kwa muganga basanga yarashwe mu gatuza.
uyu muturage rwose akaba azanashyingurwa ejo ku itariki ya 12 Gashyantare. Visi Meya yagize ati Rwabukwisi yari asanzwe ari umuturage utishoboye, umuryango we urimo gukorana n'akarere kugira ngo ashyingurwe kandi duteganya ko azashyingurwa ejo. Bivuze ngo uyu muturage mu by'ukuri wishwe n'isasu riturutse muri Kongo, aho ingabo za Kongo zari zirirashe ku birindiro by'u Rwanda nk'uko bivugwa, akaba isasu ryaramuhitanye ku itariki ya 8 z'ukwezi kwa kabiri uyu mwaka. Andi makuru ahari nuko igisirikare cyangwa se iyi AFC M23 yatangaje ko mu by'ukuri itazafungura ikibuga cy'indege cya Goma. Ni biri mu itangazo rero M23 ishyize hanze aka kanya, aho umuvugizi wa M23 Lawrence Kanyuka kuri uyu wa 11 yatangaje ko mu by'ukuri ikibuga cy'indege nk'uko byari byavuzwe mu nama yabaye yari yahuje EAC ndetse na SADC, hari hafashwe umwanzuro w'uko bagomba kugira inzira zimwe na zimwe bafungura, hanyuma bikakomeza koroshya ubuhahirane. Ariko uyu muvugizi wa M23 yatangaje ko mu by'ukuri ikibuga cy'indege kitahita